muhaye kaze na none kuri Bansi the Life TV. Wino amwanya mwiza mumenyereye twageze ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote uwimuhwe. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kubana natwe ukuntu mudushyigikira mutubaza ibibazo munatubwira muti ibi byigisho binibi turabikeneye. Niyo mpamvu uyu munsi tugiye kurebera hamwe ku byiza bya coconut oil. Hari abantu bambwiye ngo ninyavugeho aya mavuta. Na amavuta y'umumaro na amavuta y'igiciro cyinshi abantu benshi batajya bakoresha, ariko n'abayakoresha bakayakoresha batazi n'umumaro wayo mu buryo bwimbitse. Niyo mpamvu uyu munsi mu buzima tugiye kwera hamwe impamvu ugomba kujya ukoresha amavuta ya coconut oil. Na amavuta aturuka ku mbuto za coconut. Ubwo rero abantu mujya mubona izi coconut ubasha kwirya ari nk'igihingwa kibisi nk'urubuto rubisi ugahekenya, ariko noneho n'amavuta ava muri coconut cyangwa nazo ubwazo kuzirapira mu biryo zifite amavuta afite umumaro ku buzima bwacu. Niyo mpamvu mbashishikarije kugira ngo mu mavuta muzajya muhaha nayo nimukage muyareka kuyagura. Turifashisha igitangazamakuru cya medicalnewstoday.com yanditswe na Yvette Brazier kuwa 8/11/2019, ndetse n'ikindi cya healthline.com yanditswe na Ariane Lang kuwa 8/8/2023. Rero ni ibintu by'umumaro kumenya aya mavuta ya coconut, kubera iki tugomba gukoresha amavuta ya coconut. Mu busanzwe igizwe na vitamine ya E, kandi vitamine ya E ni ingenzi ku mubiri by'umwihariko ku bijyanye n'imyanya myibarukiro rwose n'amavuta akora umurimo. Ariko ntabwo uyu munsi nje kuyavuga nk'ifasha mu bijyanye n'imyanya myibarukiro cyangwa se uko bifasha mu mabanga y'urugo, ahubwo tujye kureba ibindi kubera iki ugomba gukoresha coconut. By'umwihariko abadamu bajya bagira ikibazo cyo kurwara za candidose. Ni ama mikrobe aboneka mu myanya y'ibanga abasha gutuma umudamu yishimagura mu myanya y'ibanga cyangwa se myanya hakokera cyane, bitewe n'uko akunda gukoresha imyenda y'imbere ikonje cyangwa se mo kimwe yayanduriye mu mibonano mpuzabitsina. Rero badamu mukunda kugira bino bibazo byo kwishimagura mu myanya y'ibanga, aya mavuta ya coconut ni ingenzi kuyakoresha. Ukuntu ubasha kuyakoresha rero, urafata ari amavuta noneho rero ukayashyira mu kari akantu kavamo ibinini cyane cyane buriya birebire. Iyo utuye ahantu amavuta abasha gufata ukayashyiramo noneho agafata noneho ugakuramo muri ako kantu ugacengeza mu myanya y'ibanga birwanya izi candidose. Rero badamu mujya mukunda kumbwira ko mugira ikibazo cyo kwishimagura mu myanya y'ibanga, rwose nababwira iki, coconut oil ni nziyenzi kuyikoresha. Ariko utabashe kubona n'amavuta afata, ubashe kugura iri ya serenge iri yabakoresha kwa muganga mu gutera inshinge. Ufite amavuta ay'amazi ubasha gufatamo tuvuta duke yagwa ukakururisha mwiyo serenge, noneho ugacengeza mu myanya y'ibanga ugasunikiramo noneho ikabasha kugenda ikarwanya ziri ya mikrobe ari ya bakteri yose cyangwa se amavirusi yose abasha gutuma imyanya y'ibanga igira ibibazo. Rero nshuti zanjye mukoreshe ayo mavuta. Ikindi kintu cya kabiri noneho rero, amavuta ya coconut kuyasiga mu musatsi bituma umusatsi uhora ubengerana kandi uroroha kandi ntucikagurike. By'umwihariko abadamu bageze mu gihe cya menopause, imisemburo iba yabaye mike y'imisatsi igacikagurika, ndabashishikariza kujya mukoresha amavuta ya coconut, kuko niyo mavuta abasha kwinjira mu twenge tw'umusatsi bigatuma imisatsi nono iba ikomeye ntibashe gucikacika, n'ama mikrobe aba ari mu musatsi cyangwa ama bakteri yose atuma umusatsi wacikagurika bibasha kurwanya izo mikrobe. Igikurikiyeho cya gatatu noneho rero, ituma mu kanwa hahumura neza. Ufashe iyo coconut ugashyira kuri brosi y'amenyo ukagenda noneho ukayibroshesha mu kanwa, warangiza ugacira uriyunyuguza cyangwa se mu kimwe amaze kwibroshesha n'umuti w'amenyo
warangiza noneho nyuma ukanogerezaho iriya kokonati noneho ukashyira ku menyo. Amenyo aba ari umweru, ntabwo aba ari umuhondo. Kumwe ujubona umuntu afite amenyo y'umuhondo cyane, bibasha gutuma amenyo yera kandi mu kanwa hagahora hahumura neza. Rero niba utarubizi, amavuta ya kokonati atuma mu kanwa hahumura neza. Ndabakangurira rero kujya muyakoresha, yaba ari ku bantu bakuru ndetse no kubana. Uya gusa nk'uye ibroshesha rwose, warangiza ukiyunyuguza mu kanwa hahumura neza. Igikurikiho cya kane noneho rero, irwanya kwangirika kwa serire z'ubwonko, bikarinda kwibagirwa ndetse bikavura na stress. Bivuze ngo rero ahangaha nige uyakoresha atetse. Iyo uyakoresha atetse mu mwanya w'ayandi mavuta ukayarunga mu biryo watogosheje cyangwa se no gukaranga, ariko ibyiza buriya amavuta meza akora na amavuta warunze mu biryo wakatiyemo ibirungo byose, bitunguru, amaserire, amapoivre, amapersire, byose ugatogosa ubundi ukabyumutsa neza. Noneho rero ukaba washyiramo ikiyiko, iki ngiki turisha isupu cya kokonati, rwose ibiryo biraryoha kandi noneho bigafasha ubwonko kumera neza kuko serire zabwo ziba zimeze neza. Igikurikiyeho cya gatanu rero ni antioxidant, ikura imyanda mu maraso n'ibikatsi bibi mu maraso, bikavamo umuntu akaba afite ubuzima bwiza, ndetse kuko kuvanamo ibyo bikatsi bituma umuntu arinda indwara ya diabete. Ni ngombwa rero yuko muha agaciro iki kintu. Gatandatu, atuma uruhu ruhora ruhehereye. Abantu mutajya mwisiga kokonati, ariko abantu bayisiga nabi, bayisiga kuzuba. Kokonati kuyisiga uyisiga ninjoro, nibwo ukora akazi. Ukayisiga rwose umaze koga ninjoro, mu maso ututonyanga dutaratu kwiza ku munani, mu maso, ku maboko, ku maguru, umubiri wose mbese ukisiga, uhorana uruhu ruhehereye. Nagiye mbyigishaho amavuta abasha gutuma umuntu kerereza ubusaza kandi agasa neza mu maso. Mu mavuta nagiye mbereka mu yo nkoresha nayo aba arimo. Rero rwose ni ubuhamya ndabubaha kuko ndayakoresha, ni amavuta y'umumaro cyane. Nanone kuyakoresha, uyakoresha mu biryo igabanya sukari mu maraso. Abantu bafite diabete rwose ni ngombwa ko mujya mukoresha amavuta ya kokonati mu biryo muba mugiye kurya, iringaniza isukari mu maraso. Umunani, ikarwanya n'inzara. Iyo wariye ibiryo rwose bitogosheje birimo kokonati rwose, amavuta ya kokonati cyangwa se na za kokonati warapiye mu biryo kuko ziba zifite ayo mavuta nyine, ntabwo usonza vuba, wumva uhaze, bigatuma utabyibuha cyane kandi bigatuma ugira ibiro byiza. Icyenda, irwanya mikrobe zose ziba mu mubiri ziwangiza. Amavirusi, amamikrobe, amabakteri rwose biba mu mubiri, yaba ari mu gifu, yaba ari mu mubiri muri rusange, coconut oil irabirwanya. Icumi, ifite imbaraga, yongera imbaraga mu mubiri, energy. Kuko ni amavuta nyine, gukoresha coconut oil bituma umubiri wahorana imbaraga. Cumi na rimwe, ituma ibinure bibi byo mu mubiri bishya, bigatwikwa. Abantu benshi bagira ikibazo cyo kuba bafite ibinure byinshi mu mubiri bakabyibuha byibuha. Ukoresha coconut oil bitewe n'uko iyo washyize mu biryo wumva uhaze, bikakurinda kuryagagura, bituma utabyibuha byibuha, ahubwo uringaniza ibiro bigakunda. Icyanyuma rero noneho rero, ikanarinda umwijima. Igihe cyose ukoresha coconut oil nabwo umwijima uyunanirwa, uhorana ubuzima bwiza, bigatuma ibintu byose umubiri wose ugenda neza. Ni nawo ubika iriya myanda yose iba mu mubiri yose. Ukoresha coconut, imyanda igenda ivamo ikajya mu mwijima, umwijima ukabasha kugira gute usohora iyo myanda, utuma iyo myanda isohoka neza, yasohoka mu myanda yariyo yose cyangwa se ikanasohoka mu nkari mu gihe umuntu arimo kwihagarika. Rero nshuti zanjye, kwinda biruta kwivuza.
ni ngombwa yuko mumenya yuko coconut oil na amavuta meza kurya coconut ubwayo irimo amavuta rwose ni byiza kwihekenya bibasha gukiza n'indwara y'igifu rwose ukumva mu gifu hamerewe neza ukumva rwose ibintu by'amaside biragenda bivamo rwose ukumva uguwe neza n'ufite zanje kwinda biruta kwivuza dufite imiti hirya no hino ariko ikibazo ntabwo umuntu ababizi babashe kubikoresha bagabo bagore basore bakobwa n'abana banyu mubyaye mumenyereze gukoresha anamavuta ya coconut oil abasha kuba mwayabona mu magurira yariyo yose mu Rwanda ahantu hari abagorozi baba bayacuruza mu supermarket atandukanye mu bihugu byo hirya no hino bitandukanye ubaje amavuta ya coconut mu mashopu mu magurira atandukanye mu supermarket ubasha kuyabona ubasha kuyabona afashe cyangwa se ari amazi bitewe na gihugu urimo ubasha kuyabona anyerera nk'amazi cyangwa se anafashe rwose ayo yose abasha kuba yakora rero tutizangiye kwinda biruta kwivuza ese hari kindi kintu nshobora kwambwira mu byo ntavuze nyakira muri comments niyo mushya kwica no kula like na subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusanyiza ibi byigisho cyitwa n'abavandimwe igice kwana namwe bona yidofate wimpuwe nawe utaha muri video ikurikira bye.